rero ikibazo gikomeye kindi ni uko abanyarwanda b'impunzi ubungubu bafite ibice byinshi. Muri ibyo bice byinshi harimo abanyapolitiki, ndetse unarebye ahubwo wasanga ntabwo ari wenda n'ubu bukangurambaga urimo ukora nabwo ni politiki y'ubumwe bumwe Nyita politiki mpuzabanyarwanda. mpuzabanyarwanda, ego. Hey. Ariko harimo noneho n'impunzi za zindi ziyumvamo ko ubutegetsi bugomba kubanza kuvaho, buriho noneho bugasimbuzwa, noneho ubundi bwabusimbuye bukaba ari bwo bwakosora ibyo bibazo byose wari urimo uvuga. Kandi nk'aho amateka yagiye yerekana hagiye haba ibibazo, ni uko haba habayeho abakoresheje imbaraga zabo zikabageza ku butegetsi, noneho bakazashaka ubumwe bw'Abanyarwanda bose bari mu gihugu bafite ubutegetsi, noneho bavuga bati nimuze dore twashyizeho itegeko nshinga twese tuzagenderaho riha umunyarwanda wese uburenganzira bwo kuba yakwishyira akizana mu gihugu cye atazongera kugisohokamo, ubutegetsi bakabusangira. None aba bo bumva yuko hagomba kuba habanza gukoreshwa ingufu zigakuraho iyi repubulika. Ni ukuvuga ko wenda turi kubona ubungubu repubulika ya gatatu. Repubulika ya mbere yavuyeho ivaho nabi, ya kabiri ivaho nabi, ya gatatu nayo abenshi bemeza ko igomba kuvamo bamwe muri izo mpunzi uvugira ushaka yuko zijya hamwe rwose zituma utasinzira kugira ngo zive mu buhungiro. Igice cyazo kindi usanga kiba kigamije, wenda no mu biganiro tujya tunakorana n'abanyapolitiki ujya ubibona cyangwa no kuri za shene zabo yuko baraje ishinga no gukuraho ubutegetsi noneho bagashyiraho ubundi bwunga Abanyarwanda. Noneho rero urumva ko ni ukuvuga ko ubu muri make twaba dufite imishinga ibiri. Hari umushinga wari uzi Musomesha wa politiki nyungabantu yo gushyira abantu b'impunzi hamwe noneho bagashakira hamwe igisubizo cy'ubuhunzi bwabo. Hari na politiki y'abanyapolitiki bari mu mitwe y'abanyapolitiki cyangwa amashyirahamwe y'abanyapolitiki nanone bafite ibitekerezo byabo yuko bagomba gukora uko bashoboye kose bakavanaho leta, bakavanaho repubulika iriho, bagashyiraho repubulika ya kane. Noneho repubulika ya kane abenshi bose nk'uko n'aba mbere babivugaga, nk'uko na FPR yabivugaga, bavuga ko bacyura impunzi, icyo ni cyo bashyira imbere, ni nacyo barega FPR. Ikindi bakavuga ko hajyaho isaranganya ry'ubuyobozi cyangwa ubutegetsi. Aho urahavuga urahabona ute? Urakoze. Ibyo ngibyo twabibonye, amasomo turayafite. Nta munyarwanda uvuga gutyo wagombye kongera kuzabeshya abanyarwanda. Ibyo bituraba amasomo turayafite, nibyo twahereyeho. Twavuze ibitero bya mbere by'ingenzi bya 1633 na 1634 uko byagenze. Bavuze ibyo noneho rero ni inkotanyi uko zakoze, noneho izi nkotanyi siko zavugaga, zaje zivuga ko zari zose ko waje guca ubuhunzi. Noneho isasu rya mbere ryavuze ryateye ubundi buhunzi, urumva? Ntabwo rero abo ngabo bavuga ko bashobora gukoresha ingufu ngo kugira ngo bavane ubutegetsi ngo noneho nyuma hazane ubwiyunge, ntibishoboka. Ibyo ni ukubeshya. Nongeye mbisubiremo, ibyo ni ukubeshya, ntabwo bishoboka. Hari ikiganiro mperutse kujyamo ahantu bamwe bavuga ngo bemera ubwo buryo bwo gukoresha imbunda, bavuga ngo bazarasa ngo baharasa ngo ariko ngo bakarasa ngo abantu ngo nta baturage barasa. Wumva umuntu ukubeshya, ubeshya gutyo gutyo kumugaragaro, akumva ko iyo ntambara itica ibaho, nta ntambara itica. Noneho rero icyo kibazo cy'ubuhunzi, nta ntambara idateza ubuhunzi.
ntabwo icyo kibazo babikemuye ko abo baba batera bazabahunga abahunga ibyo birumvikana ntabwo rero wajya guhamagara umuntu wirukanye ku ngufu ngo ngwino wemere nkuyobore ibyo nibyo barwanya ubu ngubu none se kuki bashaka gukora nyine abo ngabo baba bakoze nk'ibyo barwanya bya FPR uko byakozwe ngo bakaba ngabo n'umwe nicyo niyo mpamvu mvuga ko nshyigikira ikintu cy'uko nk'uko umaze kubivuga cy'uko impunzi twagombye kugira umuryango umwe umuryango w'ubumwe bw'impunzi twakumvikana uburyo twaganira twagirana ibiganiro by'impunzi tukareba uburyo bwaganira tukareba ibibazo byaduteje impunzi noneho ibyo bibazo n'ukuntu byavaho twamara kubiganiraho ibyo bibazo twamara kwibonera tuvuga umuti wagenda waba umeze utya waba umeze utya waba umeze utya tukabigeza abanyarwanda bari mu gihugu ibyo nabitangaje nicyo gitekerezo cyanjye naho ibyo kuvuga ngo bamwe igice kimwe kizajya mu butegetsi gikoresheje imbunda ibyo ndabirwanya ijana ku ijana kuko bizatera ubundi buhunzi kandi aribwo dushaka ko aribwo ngiye mvuga ko tugomba guharanira ko burangira burundu ngarutse rero kuri cya kibazo cya repubulika mvuga mparanira ko repubulika igomba kuvaho icyo nacyo twakiganiramo nyine ibyo bibazo rwose turi kuvuga aha ngaha turi kuganira nasenga nk'uko twari dutangiye tubivugana twabiganira muri ibyo ngibyo hagati y'impunzi z'abanyarwanda tugashaka igisubizo kiciye mu mahoro tukavuga tuti ibyabaye ntabwo dushaka kongera gutera abanyarwanda nta munyarwanda ugomba kuba mu gihugu wongera guterwa ngo yongere asohoke mu gihugu yitwa impunzi ibyo tukabyumvikanaho noneho tukareba abanyarwanda uko impunzi dushyize hamwe nta kuntu tukaba tutabona umuti w'iki kibazo hari ikindi kibazo abanyapolitiki bari kuvugaho cyane nanone nabo usanga baracitsemo ibice wenda nk'umuntu udafite aho ubogamiye muri politiki ushobora kuba wabaha inama bamwe baravuga bati tugeze ku butegetsi uburyo bworoshye bwiza bwo kurangiza ibibazo ni ugutanga imbabazi ku banyabyaha bose barimo n'ab'ubutegetsi buriho bwahozeho n'ibindi byose noneho hakabaho n'ikindi gice kivuga kiti pa kesitiyo hagomba kuba hanze hakabaho ubutabera abantu bagahanirwa ibyaha bakoze bo wabahuye musanzu urakoze cyane kuri icyo kibazo kubera ko ni ikibazo kuko muri iyi minsi nanjye mumaze iminsi numva ibyerekeranye n'imbabazi ibyo bitambwira ngo za minisitiri mu gifaransa za minisitiri ngenda birwaye ngwanya amnesty ngwanya ibyo bita amnesty na za grace presidentielle bya bindi bya grace by'imbabazi zitwa ngo zatanzwe n'umukuru w'igihugu muri uyu mushinga w'amahoro n'ubwiyunge na ko DGP mfite igitekerezo kuri ibyo ngibyo nzongera mbigarukeho nagiye mbiganiraho uko byerekeranye n'ubutabera bwunga twagira mu rwanda amnesty rero ntizanye mu gifaransa aravuga nti l'amnesty n'est pas le pardon c'est un faux pardon la grâce et l'amnesty ce sont des faux pardons ntabwo ari imbabazi burya nuvuga ngo nyine izo mbabazi ni impuhwe ntabwo ari imbabazi ni ijambo dukoresha ariko ntabwo ari imbabazi imbabazi nyabyo mu bantu b'abahanga mu byerekeranye n'ubwiyunge nyakuri zitangwa na ba nyiri n'abantu ntabwo zitangwa n'umukuru w'igihugu ntizitangwa n'urwego rwaba ari urwego rwa inteko ishinga amategeko ibyo bya za minisitiri ibyo ni politiki bigomba tugomba kuzakora ku buryo ibyerekeranye n'imbabazi ari abantu bagomba kuzitanga hagati yabo politiki abanyepolitiki batagomba kubyivanamo amnesty ndayirwanya na garasi perezidansiye na byerekeranye n'imbabazi zazo za perezida nabyo ndabirwanya kubera ko dufate ibyo byombi dufate umukuru w'igihugu avuga ngo ababariye ngo abantu ngo kubera ibyaha ibi n'ibi n'ibi ubabarira nkandi umuntu ugomba kubabarira umuntu wakoze icyaha ni uwe gikorewe ntabwo ari umukuru w'igihugu ntabwo ari ntuza inteko ishinga amategeko igomba kujya kuvuga ngo ishyizeho nka minisitiri ngo bagiye gutanga imbabazi ngo bagiye kubabarira abantu no abakorewe ibyaha hagati yabo bakora ibyaha niho bagombye kubabarira batazi babarira batababarira ntibabarire ariko uwo ugashyiraho ahubwo ukora ibyo byo nzabisobanuye byerekeranye n'inzego zajyaho zafasha ahubwo abantu gusaba imbabazi zafasha na ba bandi bahemukiwe
kuzitanga zigomba kuva tugomba kumva abanyarwanda ko abanyepolitiki bagomba kurekura ikintu ibintu byerekeranye n'ubutabera bivanga mu butabera ntibivanga mu byerekeranye n'ubwiyunge nyakuri ntibwiyunga ntibivanga mu bibazo birebana n'ubumwe bw'abanyarwanda ibyo ni ibintu bigomba kuva muri banyepolitiki bo mu mashyaka ya politiki bakabiri muri sistemu nshyashya mvuga munsi repubulika yavuyeho ko hari uko mbisobanura ntabwo abo banyepolitiki bagomba kongera kuzivanga muri ibyo bibazo muri ibyo bibazo bigomba kuikora ibyo bibazo bigomba gukemurwa kugira ngo ubutabera bwigenge kugira ngo ubwiyunge bugire bwiyunge kugira ngo abanyarwanda tugire ubumwe nyabwo bigomba n'inzego z'ubuyobozi zagombye kuyoborwa n'abanyarwanda batari mu mashyaka batari mu butegetsi bw'igihugu bo mu muryango gakondo nyarwanda mu gifaransa twita société civile izo nzego rero mvuga uko mbisobanura ntabwo mwanya dutanga tuzagira icyo kubisobanura ariko amnesty no oya amnesty oya abantu bakoze ibyaha tugomba kubashishikariza kugira ngo basabe imbabazi birege basabe imbabazi abo n'ubungubu n'igihe cyose basabe imbabazi bemere ibyaha bakoze babisabira imbabazi babisaba imbabazi kandi bakazabisabira imbabazi muri za nzego mvuga muri ubwo buyobozi bushya buzajyaho buzaba bwasimbuye za nzego nshya zizaba zasimbuye repubulika hari ibyo nita ubutabera mpuzabantu ubutabera mpuzabantu aho ngaho nk'abantu bahuriye ba bandi bakoze amahano bazasabira imbabazi abo bayakoreye ntabwo ari urwego rwa niba waba ngo inteko ishinga amategeko ngo cyangwa perezida wa repubulika cyangwa umukuru w'igihugu ngo agiye gutanga imbabazi ibyo bintu tugomba kuzabicamo mu muco w'abanyarwanda kuko izo ngirwambabazi ni mbi cyane kuko bitera abantu iyo bantu uvuga ngo uhaye imbabazi umuntu atari wowe wakorewe icyaha nubwo waba uri umukuru w'igihugu cyangwa uri perezida wa asambure nk'umuhuza ntabwo ari ibyo kubwira ko uwo muntu ntabwo aba amaze ya mahano yakoze ntiyumve ububi bwawe bituma ahubwo rero nyine ashobora no n'insubiracyaha ashobora no gusubira mu cyaha akongera mu bwa bwicanyi kuko atumvise ububi bwabyo yagiriye imbabazi gutya n'umukuru w'igihugu cyangwa se n'inteko ishinga amategeko ngo yambaye amnesty ariko ntaba yumvise ububi bw'ibyaha yakoze ikintu tugomba kumvisha abo ngabo bakwa aba akoze amahano y'ubwicanyi cyane cyane no gusenyera abantu n'andi mahano yandi kugira ngo bumve bw'ibyaha bakoze kugira ngo ari bo basaba imbabazi abo bakoreye ibyaha nta munyepolitiki ugomba kongera kuzivanga muri ubu butegetsi bucya mvuga kongera kuzivanga muri ibyo bibazo byerekeye n'ubutabera n'imbabazi n'ubumwe bw'abanyarwanda ni uko mbisobanura ariko hariho n'abashobora kuba noneho twavuga ko bakoze ibyaha bijyanye nk'aho ari ibyaha twakwita ko babikoreye inyokomuntu babikoreye sosiyete nyarwanda batarabikoreye umuntu ku giti cye tuvuge nko kugaba ibitero ku baturage bari hamwe ku mpunzi nk'abo ngabo bo bahabwa n'andi mbabazi muri ubwo butegetsi bushyashya urakoze cyane kuko nyine wamagane ntabwo ibyaha byose hari abantu bakoze bishe abantu tuvuge bishe abantu kandi abantu bishe batazwi kandi icyo gihe rero ahangaha nta mwanya mfite tuzagira ibiganiro bitandukanye bituma tubivuga nerekana inzego zizaba zajyaho aho abo bicanyi urugero mfashe abo bicanyi bashobora gusabiramo imbabazi abanyarwanda bose bitavuze ko atagomba kubihanirwa ahubwo ni ikintu tugomba kunyuza kuko imbabazi gusaba imbabazi muri urwo rwego akaba ariho yazisaba imbabazi urwego rukuru rukomeye rwerekeranye n'uko byita byerekeranye n'ubwiyunge nyine bw'abanyarwanda urwego rukuru aho basabira imbabazi tubigereranya bya bindi bya komisiyo verite rekonsiliyasiyo ahangaha nyita za urwego kugira ngo abantu bavuganye bahabe ibiganiro kugira ngo habe abantu bavuga ukuri ku byo mahano yakozwe yamara kubonaho abantu bagasaba imbabazi abanyarwanda bagasobanura ubwicanyi bakoze bakabisobanura none icyo gihe kandi akemera kubihanirwa kuko imbabazi ntabwo ivanaho guhanwa ntabwo ziba akemera kubihanirwa akemera ko agomba guhanirwa ibyo byaha birumvikana icyo gihe iyo umuntu yihannye
akihana akicuza ibyaha agasobanura neza uburyo yabikoze n'aho yabikoreye, yabikoreye mu Rwanda, yabikoreye muri Kongo no mu cyangwa mu bindi bihugu, akaza agasobanura uburyo yakoze ibyaha akabyemera akabyicuza imbere za muri urwo rwego rw'abarushinzwe kugira ngo rwumve abo Banyarwanda baba barakoze ayo mahano, noneho akabisaba imbabazi Abanyarwanda, ariko nawe akemera kandi ko abihanirwa. Icyo gihe rero yemeye kubihanirwa, birumvikana ko ashobora kubona ibihano kandi byamufasha, voilà, byamufasha kugira ngo atazongera kongera gukora aya mahano yakoze, ibihano bijyanye no kugira ngo bimufashe kugira ngo nawe yiyunge ubwe kandi nawe ashobore no kwiyunga, byumvikane ko ari mu nyungu za rusange z'Abanyarwanda bose. Icyo ugomba kuzigisha abaturage abaturage bose twakabyumva, icyo gihe habaho urwego rukuru rwaba abantu baganda kugira ngo bicurizemo ibyo byaha, bicuze ibyaha bakoze tuvuge bikomeye nk'ibyo ngibyo by'ubwicanyi bure ndengakamere barabakoreye abantu bamwe batanazwi, ubu ngubu batanazwi. Wakoze uragira uti watubwiye ko hari ko hagomba kuvaho iyi repubulika yitwara gutya kuva yajyaho muri za 60 kugeza magingo aya, nta n'imwe irigera ikemura ibibazo by'Abanyarwanda. Ariko ukavuga ko hajyaho repubulika y'ubundi bwoko, ari dusobanurire. Ntabwo nabisobanura byose, ni birebire, nzabisobanura. Hari ibiganiro nabikozeho najyanye n'umunyamakuru Celestini Havugimana, ariko nzakomeza mbigarukeho mbyisobanure kuko n'ubushakashatsi nakoze iyo repubulika nyita repubulika yunze ubumwe y'u Rwanda rwiyunze, niko nyita iyo repubulika dufite yavuyeho tugashyiraho iyo ngiyo twishyiriyeho repubulika yunze ubumwe, ni ukuvuga zangirwamo abakozi n'abatutsi. Ibyo nta gaciro bizongera kugira politiki y'inyabutatu izaba tuzaba twayisezereye, hari uko mbisobanura rero. Noneho kandi u Rwanda rwiyunze nibyo ngibyo navugaga mu kanya, nasobanuraga mu kanya uburyo twashyiraho inzego z'ubutabera mpuzabantu zafasha abanyarwanda kwiyunga, ibyo bita ubutabera bwunga, bukabanza bukabahuza, noneho abashaka kwiyunga bakiyunga, abadashaka nabo nta kibazo. Inzego n'ubutabera budasimbura ubucamanza dusanga tuzi bw'abacamanza, ahubwo bubwunganira kugira ngo bwa bucamanza bugire ubwigenge bwuzuye koko. Icyo gihe bwa butabera tuzaba dufite bushyashya, nta munyepolitiki uzabwivangamo mu ishyaka rya politiki, cyane cyane ko ayo mashyaka nayo ya politiki azaba nta ngufu afite zo kuyokongera gutanya Abanyarwanda. Nzabisobanura mu buryo birambuye rero, ingingo ku yindi, ariko n'ubutabera buzaba ari bushya bwigenga 100%.